Tase umupira, tase umupira, tase umupira. Rekera, rekera. Kera sinari nakarabye se nakare. Biterekamo kanange. Nzukira. Ariko si ubu bupira bwawe wagiye uzamura. Tumye niyanduza gusa. Genda unkarabirize n'abana. Madibo mukarabe muke. Koy. Nyirahe, sha. Karame mugabo wawe. Umva. Uri impano y'Imana pe. Numva turaha. Nari mfite. Kandi baravuga ngo yihima arayirariza. Reka reka reka. Ahubwo se waba wanabyibutse. Wapi? Reka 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 reka. Ntabwo waba wabyibutse mba nkuroga. Mbati harya ni gumino ni gashyashyari. Ego mwana wa Karaza. Muraho. Makuru ni meza. None se ese shanda gukumbuye. Nanjye nubagaye koko. Warabyibushye ndabigutuye. Ese we wagahe wabyiba muri iyi minsi ko utekereje hano ikijyanye cyo kubyibuha koko. Umva usigaye umeze neza pe. Ese ko wabuze usigaye ubahera. Chance ako kuko uramaza nsigaye mbaye uko ubizi twaburaga ku ishuri. Ubu ngubu nsigaye nibera mu rugo kubera n'iki cyorezo ntabwo bicyoroshye pe. Sinyiva no mu rugo ngubwize ukuri. Ahubwo si wowe hana yanjye. None se amakuru ni meza. Shareka kuvuga icyo kinyagwa ngo ni covid uzi ibintu cyadukoreye. Yuza iyo nza kubona kakana kagacupa karenza kuri uyu mwumbati ariko kurahira agacinya kanyiri nkaya ko nta kibazo aho kazira ndagasoma. Ariko se nanone macibiri natumye yaba yasanze Mateso ntawe uriyo, wagira ngo yagiye mutubamerezayo cyangwa yagiye kugura mu Bunyambiriri. Umwana wagiye ntarahisha. Madibo yanzanira agasahane musigire ibyo kurya. Irya macibiri base macibiri nta kibazo atari umwana w'indangare ahubwo Mateso nawe buriya ntabwo yoroshye. Mateso buriya uri mwana yagiye asanga harakinze. Mateso aba yagiye wirirwa azerera nka roho mbi se. Wirirwa azerera nka roho mbi. Buriya yasanze hakinze yagiye. Asanga yagiye no muri za forotesi. Nzi ukuntu akunda forode. Akunda forode. Akunda forode, uriya mugabo akunda forode rwose. Ahubwo se ubundi ko nabonaga watanye ituruka hirya iriya yose mbona ntazi aho bakurangira urukingo rwa covid. Ese ubwo aretse ko tunyagurira mukoro. Ndajya gushaka urukingo rwa covid se namaje nkashaka ubw'igifu cyanjye. Uzi ibibazo dusigaye dufite mu rugo iwacu ntitukirya. Ubundi tunywa igikoma tukaryama. Kandi urabizi ko muri karitsiye nitwe twarabakire ariko kubera akazi kahagaze mama atagikora na papa atagikora ubu ngubu ni ibibazo pe. Ese uri ko muri ufite igikuru muvuye hehe? Sha mvuye piriya hari ibintu bari bantumye ahubwo ndi gutinda reka nibitisha. Uretse kugenda nawe ntabwo nayo nkwereka. Yakuri mbato. Aryoshye pe. Sha nayo nkukumbuye pe. Aho kuri si Petero mbona. Menya ari we. Buriya ni Petero kabisa nta wundi muntu ugenda kuriya ni Petero. Ni Petero nta wundi pe. Sha nanjye rero reka ngende njye hariya epfo ku kabari hariya epfo hari umusaza ucururizayo dukunda nawe inshuti yanjye. Ngiye kureba ko yanyera nk'icumi kugira ngo ndebe ko iminsi nk'itatu yagira. Bivuze ngo iki? Ngiye kureba umusaza w'inshuti yawe. Mbese reka nkubaze kuva ryari ugira Umuntu w'inshuti yawe ubundi si ubwonko bw'umuntu w'umwana nkawe, ko nzi ko turi no mu kigero kimwe, utaranashaka, utaragira iki, inshuti y'umusaza gute koko nyine kimwe? Mbabarira umbwize ukuri. Reka nkubwire, ntabwo ubizi, arenze no kuba inshuti. Noneho izi style zose ubona, telefone yarayinguriye, yanguriye n'iyi mallette, ni nayo wanantumyeho ngo ngendamo ibintu ntwara mu rugo. None se Macibiri asanze ntaba ariyo, ntiyaza akavuga ko ibyo bamutumye ntabihari? Iriya cege y'umukobwa Madibo, genda ubwire uriya nshinzi y'umukobwa izana ibyo nayitumye, niba yabibuze igaruke. Oya, oya, buretse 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 buretse, ndekera umwana ye. Macibiri ntabwo ari indangare, ntabwo ari umwana bajya guhiga nk'uhiga intuze. Reka reka, icara urye mwana, icara urye. Mureka agende, mureka agende, arasanga ibiryo bigihari aragaruka arye. Aho nanyaruke umupira abanguke mwana. Ariko aho kazira ndakarenzaho, ndakarenzaho rwose, undi ndyame nduhuke. Ngo nta kintu nibitseho, arangije arambwira ngumva ngo genza make, ngo cana makenya, ngo kuko ucanye maremare ngo wagwa mu gikuta cy'umuhanda. Nawe umbwire ko mperuka twigana, wenda wowe ari wo ufata mu mutwe cyane, aho ahantu hari abantu baba baratubwiye ngo kugwa mu gikuta cy'umuhanda, ngo gucana magufinya. Shanyira kibuzwi ibintu uri kumbwira binangaje. Bigutangaje ute se kandi ari ibintu nkubwiye biriho? Hanyuma nibyo tuzaba tubivugana. Sha sabaye. Waje se, waje igihe wagende wahoze. Ariko nse nagiye nsanga Amatese ntawe uhari, nongera ndagaruka. Reka reka, ubwo se umubuze ntabwo wagiye iyo ujya no gushakira ahandi ibyo nagutumye. Oya rwose wakabije, impereza ibyo umpereza, ariko wahemutse cyane. Njyewe rwose ntabwo ndabyihanganira, ndagutsibura, ndagutsibura rwose, ntabwo mbyemera, ntabwo mbyemera, ntabwo mbyemera. Ujye ugenda ubanguke. Muze muze, umva, ntabwo ari ukubahana umwana w'umukobwa, ntabwo ari ukubahana umwana w'umukobwa, uramwicaza. Mwicare hariya, mwicare hariya, umva, muze muze, ntabwo ari ukungu kubahana. Usibye na Macibiri uyu nguyu na Madiboro ubwe ntabwo ukwiriye kumuhanisha igiti. Umwana uramwicaza ukamwereka ikosa yakoze, warangiza ukamwereka ko nabimaze iminsi narakubuze pe. Niko amakuru shusho? Amakuru ni meza. Nari narakubuze vraiment. Ariko umaze kuba umusore. Reka da. Ituza ego komanda, sinakubwira pe. None se mu busanzwe wari umeze ute? Meze neza nta kibazo. Nari ngukumbuye sana. Ariko uri ku mucongo. Uri ku mucongo. Ko ngenda umacaka kukureba mu maso pe. Neza. Ni wa wundi. Twabaye agasore. Umeze ute se mu busanzwe? Meze neza. Maze iminsi rwose ngushaka. Gusa abakiriya baje oya. Niko abakiriya se, abakiriya rega ahangaha ni iwanjye nta kibazo. Nese ubu abakiriya baje ntibatumye. Abakiriya se, abakiriya nta kibazo. Bagushinzwe ko umusatsi wawe wose umaze kuba imvi. Ugira ngo se ego komande. Nangiye gukura kikubwira abasaza nyine b'umujyi. Nta kibazo ariko pe, ni mwebwe tuba twishakiye. Ibintu byose ni ibyawe? Ibi byose ni ibyanjye kandi buriya. Shameruka hari dukeya none nabyo byaruzuye. Ukagira ikibazo ibi ngibi se nawe ugeze ufatemo twumva ukeneye nta kibazo vraiment. Uteye imbere. Ikibazo cye naje niteguye wese. Maze iminsi ntakubona vraiment. Mbaye munsi ninjye nawe pe. Nibyo bisanzwe. Ndetse ninjye nawe pe, nta kibazo. Uranyemereye se? Ndakwemeye cyane rwose. Ndabafashe ngiye guteza umurega noneho. Inyoni zo mu kirere ze zitarira amakofi cyangwa nazo zirebera ibyo niboneyera. Ariko Pete, uba muzima cyangwa ntabwo uri umurwayi? Sawa, nimba uri umurwayi siko wagira ngo ahari iwanyu bahambye abasazi. Nihera agacupa ndeko namanura umwaka w'ibyo mbonesheje amaso. Ubundi se we hari ikintu kijya kikuvaho? Girira vuba. Hari ikintu kikuvaho se? Ngo ntakimvaho. Ariko Pete, ubundi igihe ntaguhaye n'iryari. Aha nzanera. Cururuka. Nta gihe ntaguhaye, ahubwo ni uko utanyurwa. Batereka nkubaze ikibazo, mbabare ukinsubize. Reka tureke igitsina gore. Mu buzima bwawe wari wabura igitsina gabo? Urabona aka gace kose aka ngaka bose barakumenye, nta muntu utakuzi. Urabona ubutacetse, urabona nanjye nambaye aka kajipo kakari kamere nkisiga nkagira ute, nanjye icyo nshaka cyose nagigukoraho, nkareba ukuntu nanjye leta mbaye ikiryabarezi. Ubundi reka mbese mubuzana kandi ubundi se iby'abapfu nta muntu urya ibyapfuye, ubundi arya iby'abagiye kozaho. Ubundi se iby'abapfu ko umuntu arya iby'abapfu. Nyirakibuza rero mwihoreye ndamwibitseho. None se Pete, Petero, mbwira ariko. Ndagira ngo unyishyure. Ndagira ngo unyishyure. Nyishyura. Ngese ubwino. Nyishyura. Umva. Ndashaka gukinga ngo utahe kuko. Ngo ngire ute? Ngo mwishyure. Nyishyura. Ngo wishyure. Nyishyura. Byawaniyemo. Nyishyura. Byawaniyemo n'ibyo nabonesha amaso. Nyishyura. Simundebera. Ntabwo wagenda utanyishyuye. Simundebera. Ntabwo ugenda utanyishyuye. Simundebera. Ntabwo wagenda utanyishyuye. Nyishyura. Aje mukanyuza uyu mugabora. Ntabwo bishoboka. Nyishyura. Ntandebera. Uranyishyura. Nta mafaranga yawe. Nyirakimu wanzwe. Nta mafaranga yawe. Ntandebera. Aya mafaranga. Ntandebera. Unyishyura. Rinda ubuto bwawe. Njye ku bwanjye numva Mini atariyo yagakuruye ubuzima bw'umuhungu ngo ashobore gushyukirwa umukobwa. Ugomba kwiyubaha nk'umukobwa kugira ngo nzabone umuhungu uzanyirita. Kandi twebwe nk'urubyiruko hari igihe twebwe tugira amasoni yo kujya kutwishakira. Ndi umuntu kandi nanjye nkeneye umukunzi. Utera umukobwa w'abandi udafite n'ubushobozi bwo kumutunga, koresha ku gakingo. None se mugiye mukikorera karese mutagize icyo mukora byari ikibazo. Nimba musabye urukundo ngana gutya sindarangiza amashuri, arareba agasanga urukundo rwanjye nawe rushingiye kuki. Hari umukobwa ubikorera ubushake akavuga ati reka nambare nini nka ba bandi baba barabuze abashira. Ubundi igihe ubusambanyi buriho izahoraho. Rinda ubuto bwawe. Rinda ubuto bwawe ni ikiganiro gishishikariza urubyiruko by'umwihariko ruri hagati y'imyaka 15 na 24 kwirinda icyorezo cya sida n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Rinda ubuto bwawe. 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 Rinda ubuto bwawe.